Sibyo? Hello, Hello. How are you? Uzi Ikinyarwanda? Thank you, mupenzi. I can't speak Kinyarwanda, only English. None ko ntazi Icyongereza se biragenda bite? I can speak English, French, and Arabic. No Kinyarwanda, no Swahili. Ndabure kamera turebe. Se nta muntu uzi Icyongereza ngo amumvugishirize ra? Njyewe ntacyo nzi. Sorry, I can't speak Kinyarwanda. I know only Moraho. Jiberi wamubureje Jiberi, uruba hehe se musore we? Urasetsa kandi wasanga mututse yahita anyumva agahita ansubiza. Karame Patrie. I don't know English. I know Kinyarwanda only. Ah, you are speaking English already. You said you don't know English. You are speaking No. Kinyarwanda only. It means that you speak English, but you don't want to speak English. Mwambwiye iyo mubwiye ngo iki nkora iki koko? Wamubwiriye yuko ntazi Icyongereza yanze kunyumva njyewe. Cyangwa ubwo aguma aha ngaha. Ah, thank you. Bose na thank you ntabwo naba nyizira Odua, ndagukunda cyane. Ariet no thank you Mark Joe, welcome. Thank you for the heart me Mark Joe. Icyarabu se aba hehe natubwire. Namwe ndabimubaza gute se ko nenda kuvuga Icyongereza? Ntacyo nzi. Mumubaze ndatekereza ari gusoma. Cyangwa ubwo akomeza ambanishe. Murakoze. Oh my God. How do you say "Oh my God" in Kinyarwanda? Ese we kandi mugi uganye abiza bo kamugeni ntabwo numvishe ikintu mvuze. Elase Mark Joe, umeze ute? Meze neza, meze neza. Wowe umeze gute? Nanjye meze neza. That's good. Iminsi myinshi. Myinshi cyane. Nta kibazo, ubwo naguma aha ngaha akomeze yumve Ikinyarwanda. Thank you for the heart me Simba. Uyu muntu ngo ntabwo azi Ikinyarwanda. Azi iki? Ngo azi Icyarabu, Igifaransa n'Icyongereza. Ese yazunguza udutafari akaba yigendeye? Mark Joe, muvugisha iki? Utwo dutafari ubwo aguma aho ngaho, ndabizi biraza kurangira amanutse cyangwa atubwire Ikinyarwanda. Ndabona ari gukanda utuntu tw'uturoza. Aha tuturoza. Ntago yagenda yamaze kadete, reka yoze amaso, ntago yagenda. Uwo ari Ariko Ikiganda si ari koko uyu muntu wumvisha atari umuntu uzi se ntabwo ko nzi kandi musitoke ndebe. Kamukurebe. Nawe ndi kubona wamatiye ni ukuri. Ase kade ubona nawe arahebeba koko? Arahebeba ahubwo nahebebe we impera hebeba vuba. Mana yanjye. Uzi ahubwo ubu ari mu biki? Muhungu wese uje hano bwa mbere arahebeba. Arahebeba. Yara. Uriteguye? Kandi utazi Ikinyarwanda arihangana. Thank you kunkorera. Muri gallery. Thank you so much. Easy. Hi. Mark Joe, tekereza ko ari we wa mbere ukoze muri gallery yanjye, ni ukuri. Imana iguhe umugisha basi. Si wowe wonyine nshinzwe gukora no Utekereza gutapinga. yuko nta n'urama n'uturoze ngo tuvemo. Sikabaye urakoze. Pinga hati w'uturoze byose byose. Déjà biracyarimo. I see. Urakoze Impera of Africa. Sawa rero, ngaho guma aho, ngutegereje ko nkuvugisha Icyongereza uracyumva mu matangazo. Nizo wamuvugisha. Muvugisha iki? Sawa rero. Abeza haye abeza ati suhuza Makajo anyisuhurije. Simba ko ari guseka se. Simba aragiye. Ijwi ryacu rukuntaginga bite, umeze neza? Aragukumbuye. Nta nubwo mwibuka ahubwo maze iminsi imihanda aragenda ayikwepa ndayikwepa, ariko ubu naje. Mbonye atari umunyarwanda, ni umunyarwanda, arazi Ikinyarwanda. Naguma aho ngaho akomeza anshyushye mu mutwe. Ubu se ubundi sinumvisha Icyongereza cye ari nk'icyanjye. Abeza mwiza yawe se umeze gute wowe? Jamana we arasetsa. Aho Ayitwa Afurika. Ase odwa. Ariko wa muntu we abeza ni Ikinyarwanda. Odwa. Karame. Abeza ninde? Abeza nkuvuge urabinyemereye? Ninjye nawe. Déjà terminé. Yego. Yes. Okay. Kubera ko mbonye ari moderator hano sohoza iki? Ah, baragufasha sha. Ngira abamodereta babiri, murakoze. Kabaye. Ibyo se ko babunyemye, ubundi iyo nza kuhabwa nakagiye mba bose ubwe. Sha, uyu muntu nanjye ndi kureba asa n'Umunyarwanda ni ukuri, nubwo yambaye ibyenda byiyitandiye. Hari ifoto urareba amavidewo yo hasi kweri. Ni Umunyarwanda wanandusha n'Ikinyarwanda, nareke kunshyushya mu mutwe. Nimba yumva akeneye kuganira aganire, cyabireke. Wese wamugagaje. Akanya nihaza umusazi akamutuka nibwo ari bubyumve. Ariko uzi ko bazanjyana ikuzimu mutabizi koko? Ahubwo se uracyari ahangaha umara iki? Urasetsa. Bazatujyana ikuzimu. Bazabajyana ikuzimu. Nitwe bazajyana umugingara. Ko noneho hirya nkawe ufashwe n'ibiki? Sinjye wahera urakoze kumanuka. Ni kwigomeze kiyoberanya gifite umwanya n'igihe. Umva we Impera, nuwumva ukeneye kuvuga Ikinyarwanda umbwire tuganire. Sibyo? Tuzazi. Nuwumva uri ready kuganira Ikinyarwanda. Ubu umuntu azayikanira Icyongereza ari kumwe n'abatakivuga, ajye no kwikanira Icyongereza ku Munyarwanda mugenzi we bakahuje ururimi bakaganira. Ntabwo rero wongeye kunesha umutwe. Ye ni iki hagati? Ni ikigabo cyaje kunshyushya mu mutwe. What the hell, reka nzi. Yasoje yagiye ushushe mu maboko ariko man. Wagira ngo ashyushye mu maboko, nese namubwiye ngo jya nshyushye mu mutwe. Wari ushaka hehe? Ariko Mark G mbese yamubwiye ko afite icyo kibazo? Rero namubwiye ko nkeneye gushyira Nanjye Ubwo mu muzamu nanjye ari guheza ndikwibagiza. umwandiko. Umwandiko ngo navuga, kereka numuha mu Cyongereza ngo ari kumva Avugisha induru Icyongereza gusa. y'ibirenge. Yego. Ehe. Nabibabwiye ngo haraza Ringa umusazi. njyewe. Ntabwo ari wowe. Noneho Rinka Gitutse ukuntu azi cyari. kubyina umuziki atatanye, ubusanzwe uri gutuka Mark Joe. Ntabwo ari Mark Joe. Urabizi neza. No, wavuze ikigabo kindi, ntabwo Mark Joe ari ikigabo, twumvikana. Ese ndakagabo. Ntasongoyeye Mark Joe, si uhindutse. Ngenda. Ntabwo Mark Joe ari ikigabo, urumva ni daddy wacu. Kasongoyeye. Uzi kuvugisha induru ibirenge? Uzi wabivuza gute? Aha kakubaye vugishije induru ibirenge. Cya gihe kiba wigaritse. Mark Joe ndamukunda. Birakureba, winsoma. We. Ringa, wareka kunsoma, mana yanje. Ngo mana yanje. I miss you, my daddy. Ndakwiyamye, umaze kuntuka ngo nimvugishe induru ibirenge. Ntabwo ari wowe. Ni Mark Joe. Ninde se? Ya konti ni yawe, atari yanje. Uheko se ode wajya umbabara nese wamwise ikigabo. Mark Joe ni ikigabo, ngo niwe munyamafuti. Ese ndakagabo? Thank you for the heart me. Undi wamumbarizeho ndakagabo. Yup. Wowe ntabwo uri umugabo, uri daddy wacu dukunda kandi Ni iki? Ni umugore se? Ariko se Njyewe ndi ikigabo ufite yangombwa. Iyo umwise ikigabo uba wamututse, wamwise, wamugize underground, wamugize Erewe. ifundo igira ibivuzo. Aro. Wehe, kwehe gutyo. Arambiwe. Kiriya kinuza kiranguye ntakibazo byose. Ikintazi. Mark Joe. Kiriya kimawe. Mese papa yafungira. Rinka, wansura. Nagusura. Inota 10. Wansura tukagira ibyo twivuganira. Ndebera buduwa, ndebera buduwa isafu wagize ngo harimo ibindi. Abeza simba mnyutu ngo tuganire nava muri izo. Yawa. Ndi kubumva guys, muri kuvuga gute? Hello. Then what? Guys. Ese Simba, hari amakuru ufite ya biriya bintu wambwiye nyine? Nanjye naramubajije ambwira kuri Hi Sisi, how are you? Vegas Audio. Warwaye iki? Yes. Ariko si yampa amakuru. Ndumva afite vibe, eh? Mbese waza. Z'amahero. Z'amahoro. Rinka. Yambwiye nyine tu, nanjye ariko yabimbwiye biraho, ntago yambwiye. Kame daddy. Watebutse ukaza. Ese nakora iki? Ndatebuka rwose, byihorere gato, ahubwo ndaza nku yewe we ndagutakazamo uragaga. Apana kundakaza mu ngagari. Ndagutakazamo. Tebuka kabisa tugira ibyo twiganirira. Nibyo.